Elizabeth. Bite byahise muri. Umuntu uzindukanye amavuga urugwigera. Ahubwo se byebwe muri kujya he? Asha tugiye ku muhanda kureba ibyo kurya. Naba namwe. Kanegendere rero. Aho suraza kuvoya abantu bari wese ahubwo sizi kuri buveyo. Shaho ndabimenyereye mbabara. Sha Elizabeth kabisa ndabona barahuritse. None se mama wanjye yararashira ngenda mutse ntajya. Ahubwo dore twanagutindije tugende mu rwego rwa maedere kukunda no kwibutanya bikeye. Niko shamu wamukoze. Nise ntabwo ndi ubakiriza. Aya ahubwo reka tugende nta kibazo. Uje kwiga hehe susabu ese umuhanda ko n'ubusatsi debera Darani ureta y'ishuri yambaye ni mweta y'ishuri uje kwiga hehe utambaye inkweto ngo ni Kariza Beraza dore ikishipo kambaye dore igishati yumva yirirwa yirata ngo ntiyaza mu kirori ngo nizabahanga ugomba kuzwa ubuhanga si ubuhanga iki kirirwa bakopera ngo nagaha uje kwiga hehe ni gatwishwa genda Dufite kwizibanya ngo uyu mwamwe. ubusabwizi ni inkweto zo kujyana ku ishuri do byaranacitse do wajya uvuga tukaguha ubufasha nani isoni umva sitenda izi muri ya mate n'ubundi turabizi ko ari agaswa ibintu byose gakora ni ugukopera hari kwirizwa aho ngaho nibe bisatsi ubu nabi ese ubundi wagiye usokoza ino misatsi uzaze tukwereka ahantu bajya badukorera imisatsi nawe bagukorera Tuzamutera inkunga y'igisokoza cyokoze reba ibisatsi ewe ngo nawe uri umukobwa muzima Mama kibondo ngareba hano mubwire kore. mama we ubwo se uri kurira iki ko tutagukubise Fash twigendere. Turakana. Kumana kubana bakobwa nta kintu nabagize abantu. Buri munsi ntabwo njye niga neza. Zajya ngira mama nese mu rugo hano baneze unzayungirayo koko. Mbo isa nukuvuga ngo gifate gahoro mana utayanduza. Oya buretse niyo nayanduza niyo nayanduza. Nubundi turayijyana. Twe twiwitsindire isakura. Uretse gatonya. Wahi nakwemba. Oya aracyari mari ko mwana mwana. Halo. Yego Visto. Komande naritanze ndumva nakiri gisigaye. Okay, ubigenze gutyo. Yego. Ayibonye. Sa wasigaye rimwe. Anga asigaye muri sa. Asigaranye muri. Tata tuyigurisha. Ahubwo manyi ufite n'umukiriya mana. Tata tuyigurisha. Hasi. None se basi ubundi wowe nta nubwo uyobona rero. Kuza rwose twicaye dore n'ijya. Oya babureka wowe. Ntabwo mwakabaye muri masomo.
none murimo mwakina isimbi ibyo ni ibiki mwambaye mu ijosi bimeze nk'ibikoba bya rusake cyangwa ibihembe bya ruhaya ntabwo mwakabaye muri mu masomo nta bisobanuro nkeneye bitewe n'ibyo muri mu masomo are musajye kwira none ngaho ariko wari kubushizemo imyaka nawe mwana ya gasa none urw'uyu munsi turarukira babashirisha ariko mana twe twisiga ka makeup ngo sha Bibse mana we shasi ukuntu ufite uruhu rwiza hano kamene bebe kutasigiye hano si urishima mugenzi wawe bakubona uricinga ibiganza by'intoki eshanu ukagira ngo nagura kubona murakora icyanga nari mbizi yuko Sharon na Fidela batagomba kubura mu bantu ngomba gufata none se kuba twari turi aha ngaha hari ikibazo gihari izi saha muri mu biki turimo turiga mwiga nta n'agapapuro mufite nta gakaye mufite ngo murimo muriga nta soni none se ubundi nawe tugurira amakayi ese ubundi mwiga muri classe turi kwiga kuri hoteli muri kwiga kuri hoteli Fidela ntabwo ari we chef de classe njyewe none murakora icyanga icyo twaba dukora cyose ntabwo bikureba kubera yuko nta nubwo mbere abandi iminwa yabo ntabwo mwakabaye muri mu masomo amasomo se y'iki n'ubundi nari nzi ko mu bantu ngomba gufata wowe na Sharon ngomba kubafata hari ikintu twakoze se none nta gapapuro mufite ngo muri mu amasomo yayo agapapuro se ko ari twebwe ubundi twigurira amakayi hari amakayi tugurira urumva ukuntu usubiza none uragira ngo usubize ngo iki nuko usubiza master nuko nguko ndi kubona nagusubiza unatubabarire kandi urabizi aho musanga murahazi ku biro byanjye vuba akushaho ni master nabi ariko so wagakombye none se nakagombye kuvuga ni ukuri uratwicishije ngomba kuvugisha ukuri oya ntabwo ariko wari kumuvugisha ubu se niba koko nibazabibwira ababyeyi bashobora kuduha akufitereka mwese mutinya ababyeyi banyu video shot turabatinya utanga ukuri ariko ushyiramo imiyaga ariko twirengagize ibyabaye ariko njyewe maze guhaga master ngwino hano ngutume ariko Isabelle ubundi uri mu inda yakubyaye iba yaravuyemo ibijumba tukirira mama nawe ntugacye uhora umbwira gutyo sora nibyo umva ca hano ujye gushaka ibyo twirira genda ujye gushaka ibyo twirira genda gushaka ibyo twirira mama nzona ndiuze kubikurayo koko nawe ujye kubishaka ubwashize ko nagize imana bakaza bakatugabura ubu ngubu hano uyu munsi ndabikura buri so wambwaye njye nigeze nkubya twabwiriwe none tugere no kubura jya kubishaka genda ujye kubishaka reka nze nicarire na bino biryo mbi mbijya n'ubwayo bicya bwose ariko kakobwa kaba kanzengereje reka kanzengereze koko ubu nashyira amaraso ku mubiri kariya gakobwa kahese koko ukabona nabishobora koko yewe kariya gakobwa karanyobeye ubu nashyira amaraso ku mubiri gute koko kirirwa kantesa sinagira icyo nkora ngo ntere imbere usibye guhora mpangayitse gusa mana nyagasani ntacyo reka birye nako kagende kabwereye ubundi bukaranzengereza mu biki nako bwako ntikajya gashyira amaraso ku mubiri ubu kuko nzabigenze ne koko reka nirire ndumva nabyo binaniye sinabishobora
kari agakobwa karanzengereje ese bakabyaye ntiyakabonye ubu se njyewe nabigenza nte koko ndumva nta kindi nakora rwose ni akazi ke ariko karanzengereje kari agakobwa. ariko se ubundi Fidele iyi weekend baduhaye ibyumweru bibiri turayimaze iki? weekend irabisha wana rwose nanjye ndumva rwose ni nyinshi cyane. igitekerezo rero reka tuhamagare abatipe tuze gupanga ikirori bamwe twari turi kumwe. ahubwo ibyo ngibyo ni sawa. reka niyambare akagurumete kanjye dore n'ubundi directeur imbere n'imbariro y'izi ukuntu ari keza shanira keza aba yambangamiye ajye yihangana rwose yihangana nubwo batwirukanye rero shaho tukishima ko tugiye gupanga ikirori mu rugo turavuga iki? shanjye mu rugo nta kintu bantwara. nawe se njye nta kintu uri banjye nkanjye saa zose njye natahira cyangombwa nuko buriya ubwo se wowe utinya wanyu uzi wowe nawe uratinya uzi dadi akagenda inkumi imeze nkawe ingana nkawe ashajya rwaje reka ujya ukigira umwana ngo urenze waje ni ukuvuga ngo ntushobora kurenza isaha dore badari uyu ni umuntu none aha ngaho ni sawa dani meze bita basa none mani master yaturaburije wallahi hangaro umva nugutwika ugutse sha saza meze bite ariko master nari muri kubika ikofisi inshuti zanjye nari mfite agatekerezo ko mubona ko batwirukanye kandi weekend ebyiri ndumva ni nyinshi nta kuntu twapanga akarori nubwo twamara nk'iminsi 3 rwose dusagamba murabibona utese none se harimo icyo kunywa no kurya se ubwo rwose nanjye mureke mbabwire hatarimo icyo kurya no kunywa n'icyo kurya ubwo nyine mbabwire ngiye ikibazo ndumva nari buze kuba mari wasasi gusa uzaba wagiye he mani muri mita ya mbere bimeze neza abantu uriya nawe ubwo si ubwo ngubwo kubera icyo uvuze ko utazaba uhari kandi nshaka ko tuzabyina umva mureke mbahe igitekerezo mwahita tukazazana ka gakobwa akahe gakobwa se akahubwo ushatse ka Isabelle kareka umwana w'abandi mu mwihorere kakandi kazo reka ikibazo ahubwo mumbaze ngo azabyemera kuza reka mbabwire rero kubera ko akunda kwiga tuzamubwira ko tugiye ku ishuri ahubwo ibyo ni byo byiza mbarata mbabwire igitekerezo iyi duri wayihereza Denise Dedi wabishobora sibyo nzabikora cyane aho nanjye ndumva naribi niba azaba hari nanjye naribi nazo ariko wowe kashaho ukunda ka Isabelle sibyo birakureba kandi nta nubwo abakwitaye habe n'agatekerezo aba yibereye mu masomo wese sinzi iby'uburi birakureba turabibona ahubwo reka mbabwira igihe cyose mwavugiye nibwo bwa mbere nakumva muvuga ikintu kizima ariko hari icya Johnson kiracecetse nkaho ari cya maneko wagira ngo ni cya maneko n'urushya rucunge neza ukuntu rucecetse Hapimani je ntabwo tumaneka ahubwo naherekare ndebe ibyo murimo mbona nasanze uzu twose ndiho oza nize kaka baga ngende mbazanire mite mbaremera ahubwo gwino tujyane ngubite baga nikomere twagiye
dukora imibare hakiri kare none se tundaribonye oya ntakira aba ariko utahita turangiza nta kibazo twebwe bidore ngwira wa mwana namuzanye akasikanye nakarangiye ngize neza shagari none sanga no tuje kwiga mukari nise ko buranga hari ikibazo gihagije gakeya muyamanze mumbwire bagiye kuzanika ya mate basi ushaka kudusobanurira mate uyishimye ntabwo twakongera kugukubita mwankunze noneho igashana nutswe ngo konda gace cyane please Isabelle Travé amusigire mama kuko urajye mujye kugeza ijisho buretse gatoya oya ukamushyirireho keza mama kwajya umenya fresher ukaba umusirimu murabona amasaha atari gukora sheri reka ngusigire uko nububerewe ese kawa keza noneho birenze ibyumve ngo ushushanyijeho oya reka ngusigire no konzara oya musaba gushushanyaho cyane mwereka muri mvuriye ukuntu tumeze ntabwo ngusigira byinshi ako wajya ureka kwigira kamwe shero ndaje isate yego shasha Isabelle chérie, que nous travaillons de ndagukunda none se kumbona se warakaye none se ndababwiye ngo mumubone uyu munsi numvaga nshaka ni sawa shusho bimeze bitese none se we kutari kuma gahunda kandi twebwe twabisoje umva uyu munsi kabisa ni ukwihimura wakabonye se wakabonye wabonye ikoca okay sawa turaje iyi nta kibazo rwose nimba amafaranga ari tayari turaje sawa sawa oya mwereke kanze mwereke ko rwose twigiye ahantu hamwe ariko ndoma n'ubwenge kuvuga Fidela rihera karame ndaje sawa nta kibazo umusonera yijye ko ego umashine wanjye kagusikore zitugo hakushaho mana Fidela wahageze se Isabella mana umva zinatomoye tapojo pojo kasheli shobaye keza nisenge nako mumva twanyweye twanyweye twebwe uya nta kibazo reka nkwereke kanyanga yose sinayimike sawa nta kibazo wari kumbaye fanta yego tapojo pojo kasheli shobaye keza nisenge nako mumva twanyweye twanyweye twebwe uya nta kibazo reka nkwereke kanyanga yose sinayimike sawa nta kibazo wari kumbaye fanta yego n'ubu waratose aba yigize yifunze ko ntukifate ugomba kwirekura
sibyo ukuntu ari keza se reka mbe ngenda bintu njya kureba sibyo wowe wihangane shafata uzabyibona buri munsi sibyo masheri kandi ndagukunda sheri ndebe yakaye sha izabe nanjye reka mbe nsohotse bagatoya baje Biteze ko nkubona hano wageze hano gute? Naje kwiga. Ngwiki? Nta kibazo ufite? Urumva ukomeye muri wowe? Nyine nambaye neza se. Nyine kwambara neza wambaye neza ariko ikibazo mfite wageze aha ngaho. Turiga hano nta kwiga guhari ahubwo reka mubwire umbabare ntuze gukora ku nzoga. Uri kumva? Kuko nukora ku nzoga njye sinzi kabisa ubwo ngubwo ndaba mbone ibyawe. Ase hari ibintu uri kumva biri gusakuza. Ibintu? Umutwe uri kuwunjya. Umutwe? Urumva se ubwo iki? Nese urumva ufite imbaraga ku buryo twajya nko kwa muganga. Abanza njyamo. Iki? Ali mbese wakaje mwagushonesha hano se kumyotse hano gatoya ko nabuze n'umuntu duconesha na uwo nguwo umukwamye wowe uze mushonesha akantu gato hano imbere gatoya fasha rwose ubikore n'akazi. uzi bakariza mbere ukabuze neza nizere ko atapfuye aracyahumeka kazabwira tumujyane reka tumujyane gahunda ni kwa Kanumba n'ubundi hari ahandi twamujyana sibyo twashakaga. Umbaze mureka mbabazi kumeruka ninjoro turi kumwe na wa muntu Isabelle byarangiye gute? Sha hari umutipe waje aramutwara nubwo yambwiye ko ari inshuti gusa nimba ari Isa nimba ari James ntabwo nibuka izina ryiwe gusa ni muri aya mazina. Kabisa nanjye muheruka kera kabisa. None se mwaretse ejo mu gitondo tukazajya kumureba tukareba ukuntu ameze. Ejo mu gitondo mbere yo kubanza kujya ku ishuri se tukanagenda twambaye forms. Nyine mbere yuko tujya ku ishuri ugomba kubanza tukajya iwabo. Ibyo byiza byaba ari fresh kabisa. Icyo gitekerezo urumva atari ikinyambika kugira ngo wenda n'umubyeyi we anabibone fresh. Ibyo bintu ndabishyigikiye niko bimeze. Ariko muzana yarambwiye ko atari butinde hano. none se ubwo wamenya nimba yageze iwabo ubuse wabyizera gute niba yageze mu rugo? Oya mureke icyemezo ni icyo mureke ejo tuzagende tujye ejo mu gitondo kandi tuzajya biba ari byiza gusa nyine Isabelle arakusobanuye ubuzima bwa gatobe kacu usukare nta ibintu munywa mwaza ibintu uko byabaye neza mwajye murazikura ibintu biriho tugomba kuzinywa ariko iyi byeri iraryoshye kabisa ariko najyaga muriho natwe kugaruka ni fresh ariko mureke imbere ku buzima bwacu
so turisanga heko ntabwo ndi bugereyo ubu ngende kwibaza urumva mwivugishwa se umukobwa wanjye mwamushyizeho ko ntari kumubona ahubwo mama twari tuje kukubaza Isabella ko amaze iminsi 3 ataza ku ishuri yagize ikihe kibazo amaze iminsi 3 ataza ku ishuri yego habaye iki ntago ari mwebwe mwamujyanye se ubu dusabona twajyana kiriya cyomanzi cyawe umwana wanjye ariko mana nyagasani we none mwikoze muza hano rero muje gukora iki ntabwo twaba twarambye tuze kumukubaza ahubwo twakubazaga ko tumaze iminsi tutamubona ari he hashize iminsi 3 ntamubona none namwe muri puje muje hano use mugabishoboka be uzi ko mu minsi ishize twahuye n'abari kumwe n'abasore babiri se buriya bari bagiye hehe abana uriya mukobwa wawe buri muhungu wese amwishyiraho Isabella umwana wanjye ni mwebwe mwana mwinjire ahubwo umukobwa yarananira uriya nishindi kose ariko uriya mwana muramubeshyera kabisa oya nibyo twaramuhoye ahubwo reka nze mbereka ntabwo byashoboka kugira ngo mbure umwana wanjye namwe muze kwicara mu nzu yanjye umva nkubwire mama Isabella umukobwa wawe twahuye ari kumwe n'abahungu 3 kandi ku ishuri niwe muntu wanjye kandi biriya bintu hari ubwo mwarimu bimuzuma ni amakuru mufite ubundi mwebwe mwabikura abahungu 3 ni benshi abahungu 3 ni benshi nta nubwo uvuze ngo umuhungu ntabwo muvanga ukambwira umwana oya mani ntimukajye mumubeshyera ntabwo turi kumubeshyera ahubwo natwe tukimubona byaradutunguye kandi baramukorakoraga muramubeshyera ntabwo yabikora Isabella tega amatwi nkubwire umukobwa wawe yarakunaniye natwe ubwacu yaratunaniye none mukaba mwari muje hano gukora iki twaje kumureba ariko ushobora kuba uhaza ahantu niba muzi aho ari muranjyana njye kumureba ariko ntabwo tuzi ahantu twebwe twari tuje kukubaza niba umukobwa wawe yarageze hano none umwana w'umukobwa akifata iminsi 3 akamara iminsi 3 atagera iminsi 3 numva ni ikibazo ndaje mpamagara inzego z'umutekano ntabwo utunze umwana ko yasibye nk'uko ajya asiba umunsi umwe none iminsi 3 none nta n'uri hano ari hehe ibyo bintu ntabwo nta mwana utunze njye nabashije kumirwa ariko Isabella bari kumubeshyera oya nibyo ariko yabikoze udahari ariko reka none ko mwamenye ko ari gisaba mutwaye mukamuje hano gisaba twamubonanye nawe bari kumwe ntabwo tuzi niba ari we wamutwaye mumbabarire muceceke mubwirire urabona twebwe abo banyeshuri ukuntu tumeze twagendana na gisoma baba umeze kuri nta n'umuntu wamwita reka natwe bahungu bagenzi we twaramwanze twaramwanze none umwana wanjye niwe mwamugabije gisa anywa ibitabi ibintu byose nta kintu adakora ahubwo baraje bamurarure ejo nabonye polisi ziri kumwirukankana ziri nakora ako subizi uvuye he Isabella yatunguye uvuye he koko uyambwira uvuye nuko yambaye iminsi 3 yose reba nayisobanura mubwira se hano imbere tumurebe tambuka abandi bana bakurebe nari mu n'abakobwa niko uvuye he niwe wadutukishije uyu nguyu ni banjyaye ende nande shkuda reka mubivuge namwe tukujyana hehe ugaho mwamujyana none siko mwumva mutaranjyana umwana tumujyana ubundi bakujyanaga uri he none se bakujyana mama banzu mwumve uyu nguyu araza arambwira ngo mbabarire ntabwo reka ajya kwiga ngo noneho iminsi 3 nyine uri ku gasozi nose ndabizi ahantu bari bangize none se wari uri hehe nabyutse nsanga ndi ku muhanda niyo myambaro ariko mana handa wambaye reka ntabwo muri Kigali ntabwo mujyi urara hanze abandi bana bakobwa
bari kumva buri munsi uzajya wanga kunyumva buri munsi none abakobwa banjye njye nagura twajyanye ubwo bujipo wabwambariye hano nta myenda isa gutya yaba mama n'uyu mukobwa ni mama njye n'umukobwa wabimpereye uwo mukobwa abeshya njye ntabwo nigeze mubona uyu neza arabeshya si wowe wundi wanjyanye ntabwo wabivuze nawe ntabwo twari turi kumwe dore n'uyu mukobwa uyu nawe muraziranye nawe wamubonye namweretse iyo ajya inshuti yanjye kandi nawe yarabishakaga nyumvira ko yarabishaka wari uri mu muhanda yaba utabishaka naho wararira mama ntabwo mbimenye nakoze mu nshuti n'ukuntu twakwizeraga tuzi yuko uri umunyeshuri amafaranga yajya akana keza kumbina n'inya nabyutse njya ku ishuri ngo njye kureba aho wiga none ubu Isabella we uranze uratunaniye nawe twizeraga ko ariko n'uwacu ntabwo ubizi ukuri mama Isabella kubiswe abana maze iminsi umubyeyi ntitwarushye ngagahinda ntikica kagira ahubwo se ibyo wari wisize byagiye ko wari ubifite nta kintu na kimwe mwe mwabinsize biri hehe niba twarabigusize ase mama Isabella bazi imyenda yayikuye uniform yashyize imyenda uniform iri hehe ntukambeshe sinahuye nawe neza uniform naguze neza cyajya nijoro ntwara ntabwo naguze ko wanaye hanze nambaye icya kijipo kiri hehe kiyereka kibitse ngo ahubwo wowe ucisha makeya ubwire mama wawe ukuntu byagenze ntabwo byumvikana mbwiza ujyana n'uwo muntu mwajyanye mbwiza ukuri ko ntabwo watubwira ukuntu ahantu wari uri wayoberwa ahari reka nkubwire ukuntu byagenze nyine ubundi cyagiye n'indi hariya hanze umubwira ngo njye guhaha uyu yaraje ngo njye kumusobanurira ngo dufite kwiza noneho turagenda nsangane nijoro nsanga buri ahantu hari kwaka amatara asa amabara ntazi asa gutya na gutya na gutya byose noneho maze barangije uyu nguyu twari turi kumwe ari kumbaza ngo noneho sinzi uyaraza arantwara arambwira ngo tugende gatsaba imbabazi mu gitondo babantwara inkweto banaziciye ngutwara he inshuti yanjye uko mbona abatinze bari abatiye njye numva bibaza njye nanarambiwe ndabona baje Juma ahe Vipi sasa? Amakuru yanyu harya ngo bite byanyu mu murashaka iki ntabwo dufitanye sinabwo iyihe amafaranga yasigaye cyokora murambo utangiye kuduseka erega yahanyanyashe gusa urabona twajanga kugira ngo udusekere gusa ibyo birakaze kabanze nanjye nkubaze amafaranga yanabahaye si yabahagije yari kuduhaza gute se kandi 50,000 ese ubwo mwari muzi n'ibindi uzi ko mwe mushobora gufunga ahubwo njye nari nzi ko babafunze ariko Saidi wajureka nawe njye ntabwo mbeshya da nari nzi ko bafunze rwose ko byantumye uyu nawe ngo aramushigikira bagukunze ko wabaye ariko Fidela ndabeshya ibintu byabaye nzi ko ikindi murabizi ko mfite video yanyu murimo ko muri amukobwa video wayifashe byari ubwo murabizi ko mfite amafoto cyangwa ari ugushaka kudutera ubwoba Juma mureka ahubwo muzi ko nari ibyo bari bazi afite video n'amafoto oya umva Saidi nawe kumushyigikira abantu nk'abo ngabo nka Saidi abayigize umupampe niba mutabyumva nagira ngo mbabwire ko n'ikigo mwigaho ari icya papa wanjye mubishaka rero ndamubwira abirukane burundu nta n'ibyo bazi ko diregiteri wacu ari papa wawe nta n'ibyo bari bazi bitekerezeho siko nahamagara ribi ikabafunga amafaranga yacu Fidela bitekerezo mwe mucuruza abakobwa nasi uzi none kwagize mbamubwire no jamais twigire rwose rwose ndabona niba mudashaka kumva muzaba none se uwo mudusize gutya waka niba ari inzoga mwigurire mwigurire zituwasanze aha ewe urabaretse reka kubwire rero ikikurikira tuza kuza kumuhamagara Juma nanjye niko ndi kubibona turangiza Juma ni umufungamutwe
wasanga na saro kameze wanasanga da utanarebye ariko shitiya namushitinga unyumva na se yaza amwereka mu bworo bw'ikirenge ariko wa mukobwa witwa Isabelle ari hera. Isabelle harya uri hehe? Mama ndi hano hanze. Ariko Isabelle ngwino ngutume ngwino ngutume reka nze mbanze ndandanye banguka ngutume hari umugira neza mbonye ungiriye neza banguka ngutume banguka simbuka ibyo ndebuyora umva Isabelle muri kano kanya rero hari umuntu umpamagaye umvaniye amateke ikibungo ari Kimironko ngahe hute aka kanya ubugeze uzana ayo mateke dore nta nicyo kurya twari dufite nta kibazo nta n'icyo nari ndimo ndakora ahubwo amitike nyine nta kibazo ariko itike Imana ntiyaguhaye amaguru yawe ubu se utegereje indi tike imeze ese aya maguru nawe nayakorana nkageza Kimironko ntanahazi ahubwo simbuka ntunarangare nugera ku muryango wa Kimironko urasanga umugabo muremure w'igikara ahita aguhereza mu mateke uyazana Mama Isabelle nawe ubundi reka banze ngubaze mundi nge nawe wa mwana we ko nakubyaye ahubwo simbuka ahubwo ubanguke tubone turarira muri iki gihe ubu se urabona twabigenza gusa ubundi igikapu kiri reka nze ngikuza ku bundi ubu sinakabaye ngo utuma koko ubu se ko kugira ngo bigende akira ngaho ugenda kandi huti ubu se urabona byazavamo umenya ko ibyo uri kwigira byose badutumira yenda yo minerivare ndayishaka ahubwo ihute tubanguke gusa nubona bikugoye nushaka uzaze n'ejo cyangwa ejo muri icyo mva no kubizana byose bimbwiye ihute turana nazabishobora ntabwo bya ariko kutihuta urabona byazashoboka sigara amahoro oya ihute ubanguke hute kandi ntutiye ibyo umenya byose umenye ko wadutumye minerivare mama ibyo bintu byo kunyangagiye ntabwo bindeba genda minerivare si minerivare Alo? Muraho? Yewe numvaga mbakumbuye rwose. Yewe ndabashaka nimuze tugira icyo tuganira. Oya n'ubu niyo waza nta kibazo. Erega hashize igihe kinini mfite ibibazo. Nta kibazo ngaho nimuze. Use koko turi ku kibazo cyuriya mwana erega bahora banyakamamaza minerivare kuva yavuka nta kintu uramukorera agize imyaka 18 ubuse koko wowe urumva ngwino tubiganireho muraho makuru yanyu amakuru ni meza ni karibu nitabye ubutumire bwawe ni karibu amakuru gise amakuru nasanzwe nyine ubona nawe bimeze bite hina naguhamagaye kubera ikibazo mfite ngiye mfite ikibazo kiranababaje pe ubu se ubona tubyarana umwana ukamuntana uba wumva ngiye nabigenza minerivare zarabuze ariko umwana nyagasani ubu none nawe nguraje ngaho ngira imbwira icyo ndi bukore rero cyo nakubwira rero ndabanza kugusaba imbabazi kuko hari ibintu byinshi byamugije bituma nashobora kukwitaho ariko ubwo nabonetse reka tubiganireho ndebe icyo nakora njye ntabwo mbyumva ibintu byaguhugije bikubuza kukumenya naho umwana wawe ari se ni hehe ibintu biguhuza ukagenda ukanana umwana akagira imyaka 18 nta kintu uramukorera nta mwambaro we nta byo kurya nawe ubwa ahagera akanananira urumva nzabigenza yego naragukubaganiye ariko reka ngusabe imbabazi bishyashya guhera uyu munsi ngiye kureba ikintu nkora ku buryo ibibazo byose mbisiba ese umwana wanjye ari hehe ngo umwana ari hehe umwana arahari ariko ikibabaje ni kimwe urambaza umwana se uramumbaza wamutanze hiki icyo mfa ni amafaranga menshi umwana arahari cyangwa se ushobora no kutamubona guhera rero ubu ngubu none ahangaha ngeze ahangaha ibibazo byose ngiye kubyitaho umbwira akantu umurongo ku wundi akantu ku kandi amafaranga ndayafite ngiye ntabwo ndi umukene ariko bwo urasetsa koko amafaranga naguca se ubwo wayakura umuntu wese umwana imyaka igana gutya urumva amafaranga wayakura he
urama miliyoni nk'eshanu. miliyoni 5 nta kibazo, amafaranga ndayafite, ushobora no kuzikuba 3. Ikibazo kireze, si umwana wanjye ndaba nitaho, kandi nawe nyina wamubyaye nawe bikakugira akamaro. Ntago nagutaye pe, nibazo nagiye mura nabyo, ariko uziko ndi directeur w'ikigo cy'ishuri gikomeye. Ese ubundi umwana wanjye ari hehe? Ngo umwana ari hehe? Umwana arahari, ariko ikibabaje ni kimwe, urambaza umwana se uramumbaza abo motanze hiki? Icyo mfa ni amafaranga menshi, umwana arahari, cyangwa se ushobora no kutamubona witaye ku bandi, ntiwamenya ko n'umwana wanjye afite agaciro, none urimo kuza umbaza ngo umwana. Nta kibazo, wewe icyo mfa ni amafaranga menshi. Nari mfite akanya gatoya, mfite inama n'abafatanya ibikorwa benshi dukorana, ahubwo nta nimero zawe za konti kugira ngo uzagushyira amafaranga kuri konti, hanyuma ukemure ibibazo by'ibanze, ibindi tuzakomeza tuvugane, amafaranga arahari. Ariko ye no ndashubijwe pe, akiza kubyara koko, akiza kubyara, nta kibazo rwose. Ntacyo ni inzu yanjye ndabona igiye gusubizwa rwose, ubigiye gusubizwa ndahita nyivugurura. Reka ngende, gusa nkumbuye umwana wanjye. Oya ntacyo uzamubona, reka nguherekeze, kamugeze hano, nta kibazo rwose. Umwana uzamubona, se wamubura gute umwana wawe? Nta kibazo rwose, ndishimye. Nta kibazo rwose, umwana uzamubona. Ngaho rero, ngaho mugenda amahoro. Tuzasubira. Tuze ujye umutima mwiza rwose, ndabakunda. Nta kibazo tuzasubira. Imana ibigize neza, haraje abigende neza, haraje abigende. Yesuwe. Bite? Kumbonye se ugahita urekera gusara. Sasa mwana wa. Mwana yawo. Mwana wa. Uraho nyamuko. Yo. Nta muntu muhuye se? Umuntu se waye, ahubwo se kumobeye. Siko kuva navuka ari ubwa mbere umobeye. Oya mwana wa, ni ibyishimo mwana wa. Yo. Uraho nta muntu muhuye wambaye ingofero y'umweru. Amateke yawe ntawe duhuye arakwibye se? Nta muntu muhuye. Oya ntabwo kwibye mwana. Nta muntu muhuye nawe mbabarira ndeka kuntu. Yo. Nagire ngo urampunze. Oya mwana wa, ndagukunda rwose.
Sharon, amakuru y'iminsi. Sasa Komera. Biragenda. Mwana we. Bameze bite? Meze fresh. Uragana ahubwo mufite amakuru ashyushye. Kagire nkuru. Uzi ko ngiye kuza kwiga ku kigo cyanyu? Urabeshya. Yamaye nkangiye kuza kwiga hoteli. Gusa mwaraduhemukiye. Sharika nkubwiza ukuri. Biriya bintu ukwiye kwibaza Juma. Ngiye rwose nabyo bazikeneye mwaraduhemukiye. Amafaranga yari afite ahubwo ngiye ahubwo nzemera muri gufashemo. Ariko kuko ngiye kuza kwiga ku kigo cyari ubwo rero wowe uzabibaze nanjye nzabigufasha. Umva nkubwire rero aramutse atabonetse nzakukamo. Ntugire ikibazo. Aramutse atarayabahaye njye ndahari nzabigufasha. Saidi wagiureka Saidi. Ariko nawe mwabaye abana hari ahantu. Ntagomba kumwatakaje nuko nanze kubishyiramo imbaraga kuko iseni delegiteri wa hariya. Wiriwe ushaka mama reka mubwira aze. Mama hanze hari umuntu ugushaka. Indu nshaka. Zino umukobwa ugushaka nabonye afite amabuno manini. Yambaye n'ikanzu y'umutuku. Sindaje mureba ariko reka nze ngutume ku isoko. Sawa. Fata agakapu ze ngo amafaranga ntukugiye ku isoko. Banguka kandi uhita ubanguka. Banguka reba agakapu aho ngaho ubanguke utare burimo buriya. Isabelle ko atabanguka ngo ajye ku isoko. Isabelle karame utabanguka ngo ngutume nta gusiko bwakeye. Ndaje rero ndi gushaka. Ngayihute. Nawe umuntu mukuru gendere bigikwiriye. Nse mama. Umwe mkwatuma wariremo. Nta mukobwa. Uyu nguyu uri hanze ugushaka. Namenya wari we genda nacyo nawe niyo yajyemo nta kibazo. Ngaho reka nze murebe. Hana nyagasani urase kandi none waje gukora iki? Abel saje gukora cyanga kandi. Anabel ni karibu. None se kuje hano bite? Mama. Nta no kumbaza amakuru y'ukuntu nyogokura ameze nta n'ubwizi byabaye bisumbaza. Cyakoze narumiwe nta nubwo biziko nyogokura yapfuye. Nta kindi rero ubu ngubu ari gukora kandi bari barambwiye ahantu utoye. Ese nari kwibana hariya muri ari amasambu ngiye ibyo ngibyo nabivamo. Kare wawe yarapfuye se ntabwo nabimenye. Wabimenya se? Ndi ntabwo wabimenya. Wasize Yesu ubundi utabireba. Ngaho pole. Napoye cyera subirayo. Sinasubirayo. Nasubira ntazanye ibintu byose. Ntabwo ndafite gusubirayo. No kuruzasubirayo. Surabona byagenda. Ko mama rwose nawe uri igitangaza. Najenje nta gusubirayo. Nabege ucisha buke marere yawe ntacyo amaze. Ariko mana yanjye ucisha make. Niba narize shahisi yarangishije mama ntago nzasubirayo. Hoye uzasubirayo. Nise twabigenza gute? Uko twabigenza kose uzashaka igisubizo niwe wambyaye. Nayo pe. Nubwo mbiteganya. Koko. Nise tuzabigenza gute? None se hano mushatse kumbwira ko nta mwanya mafite. Nose ko nanjye tumbitse. Ubwo tuzacumbikanaho nocumbura aho ngaho tuzacumbukura. Niko bimeze. Ntabwo byoroshye. Rega n'ubundi nta n'icyubu cyoroshye. Ubwo niba nanjye naje kuba umusaraba uzihanganira kubana n'umusaraba. Kundi nyine reka ariko umva gabanyamarere birashoboka. Bidashoboka se ntiwasize nkabona ko bishoboka. Niyo mpamvu n'ubundi rero nta gahunda mfite yo gusubirayo reka.
tuzajyanayo ntitujyana nta kibazo tuzajyana nta kibazo rwose uzaze tugenda ariko ibintu byo kongera kumbwira se n'ubundi dore impamvu naje nuko nyogokuru yapfuye n'ubundi warara munsi igihe dore yarandeze n'ubundi surana ntaramaze gukura ntasigaye mbyibushye niyo mpamvu rero wakakuye no ntabwo nzasubirayo yego ahubwo ntaragera kure nigeze kumva gakobwa nabonaga kambaye magutiya ntazi ukuntu kameze wagira ngo nta gakozi kaza kavuga ngo ni munguri mama wabyaye ndi mwana urangiye ugiye ujya kuntiriya ntabwo namubyaye we yahumura none kaza kwita mama abantu bose se ntibagomba kunyita mama muri make uri mama w'amahanga cyangwa uri mama w'isi yose oya kuba mama w'abana bose kandi nibyo none njye kutambereye umubyeyi niba abana bose bagomba kwita rwose mba numiwe ahubwo none nuwa hehe se ubundi uretse kumbwira ngo abantu bose ko nabonye nisha hano mu nzu ni umukozi se wazanye nta byinshi mfite byo kuvuga n'ubundi dore none nta gihe nigeze marana nawe akuse ahubwo reka byinshi rwose umwihorere ntuzagire n'ibyo umubaza naba mvuga n'iki n'uriya mwana w'amagutiya we uzamwihorere nta kibazo ubundi ntacyo navugana nawe mani ibintu kwiga muri ino minsi ariko biriya bintu biravamo biriya bintu reka mbabwire uko urabonye uretse ko wenda ari uko ari ubwa mbere ariko ngo turaza guhita twiga ikinyarwanda rero ikinyarwanda ntabwo ari dore umwana wawe buriya si mukuru wanjye wayisaga mbona ntabwo basa ahubwo ureba nabi ariko ameze fresh ushyira mwana wa ntabwo yagiye mbatwi ntabwo yareba so wari kwiza mbere ugafata uriya mwana kuko uri umusazi bahuriye neza reba ko unagenda Sharo ese buriya nk'iyo Isabelle aje yambaye hano ku ishuri yambaye kamambiri reba ikijipo aba yambaye noneho reba igishati Fidela cyihorera urabizi ntajya atera ipasi niba nta pasi agira iwabo ntabwo mbizi gusa uko nahabonye ntayo wagira umurirwa muzi ukundagira umusatsi mwiza ariko kusokoza ariko rero reka mbabwire tugomba kuzajya tumwitaho njye mbimubwira buri munsi nk'ubwira ati ngufashe akambwira ahuye nta kibazo kubikora njye nzamuzanira inkweto ndagusetsa burase yazemera uzi uburyo yiyemera oya agomba kuzambara nzamuzanira n'iniforume burase irarishipo agomba kuzemera none se kuba twambaye ku kigo twese twambaye inifomu twambaye inkweto z'imikara ushobora no kuzana cyo kikamubwira umva namubwiye nti ngwino tujyane muri salon ndakwishyurira umva uzabona byihorere sawa mbere yo gutangira rero ngo dukomeze rya somo ryacu reka mbanze ndebe ko mwese mwaje Serge Ganza Peza Dani Hakizimana Peza Ale Ishimwe Peza Johnson Shema
James Sangwa Sano Gahigi kutitaba Tony Ishimwe Kerani Kalisa Derek Hirwa Gisa Ismaile Fidela Umutoni Sharon Gatesi Isabelle Rusaro Denise yasibye Denise Shemusa Kabagema ngo ni Denise wasibye ariko nabonyemo amasura mashyashya reka nabo batwibwire mutubwire amazina yanyu witwa nde wowe nitwa Said irindi nitwa Ndayishimiye uwundi Hirwa Gisa uwundi uriya mukobwa yihishe haguruka utwibwire Era Anabela okay rero mwiza kwitira mu mugenzi wawe nguyu abashyashya ndizera muza gusaba amakayi mugafata note kugira ngo mureho twari tugeze sibyo Saidi na Banabela mwese mwabyumvise turebera rugiye kutwibutsa ibyo twize ubushize kugira ngo dukomeze Sharon niho urasubiye kugikora mu ishuri kujya kubwira Sharon Nandi kusobanurira barahakugeze ikibazo tubwire icyo twize ubushize waba uhari Sharon birababaje babasobanurira biki n'ibyo twishe ntabwo byibuka katwirebere muri iki gihanze tubaze ubwashize twize uko wakora salade ko uri mu rugo wenyine akoze mutatse mwamara n'amashyiga ko wakora salade ikoroheye uri mu rugo wenyine na karoti. Ukoreshe karoti. Nino. Fidela. Sharon. Sano Serge. Ndeba cyane kwera kuri mwari mushibije gakundi. Wikene nabahaye. Ihure n'izindi wikene musanzwe muzi. Nkaho umwanya wo kwitekerezaho kugira ngo mumenye icyo mugomba gukora. Navuganye n'ababyeyi banyu. Basaba imbabazi nabasabira imbabazi. Nanjye nubwo nibasitanga umubyeyi. Nanjye imbabazi ndazibahaye. Ariko igiye gukurikiraho murandahirira imbere y'idarapo ko mutazongera gukora ayo makosa. Turabyemera no? Turabyemera. Aho rero ubwo icyo nicyo giye gukurikiraho. Murakoze. Ikigiye gukurikiraho rero mugiye kubahiriza indahiro imbere y'idarapo ry'igihugu. Yego master. Muhindukire mwese murebe idarapo. Muzamura akaboko k'indyo. Ye kuvuga musubiramo. Twebwe abanyeshuri ba Success TVET School. Twebwe abanyeshuri ba Success TVET School. Turari imbere ya Master Co. Turari imbere ya amakosa yose twakoze. Tukatazongera gukora amakosa akurikira. Gukererwa amasomo. Gukina urusimbi.
gukoresha ibiyobyabwenge no kugira umwanda ku ndahiro turahire imbere ya master tuzabihanirwe n'amategeko kanwa burundu Imana ibidufashemo Oui. Umeze bite? Nsawa. Neza. Ndabona umeze neza. Ya. Nta birenze. Gusa ugenda urangaza udusore tw'abandi. Aya shade. Naya ntabwo namera n'abato. Tagakupu wakazi. Yego. Kariye. Ndashaka ko tukabana kambere. Yesu ubundi buriya hari aho batugera kuri twebwe. Ntabwo byakunda. Ndabizi kandi sibyo birumvikana rahiye Yes, Juma, umeze bite? Yes, Lord, habari. Amazuri. Kabisa ari ikintu naguteguriye kabisa turi buvuganeho umugoroba. Ubwo ni ikera. Arakizi se niza gahunda zacu. None se ko ndi mu rugo nanjye nirewe mu rugo ntacyo ndi gukora ubwo nabwongeraho ni mugoroba. Ahubwo wenda gushaka ni mugoroba. Nyine turavugana aho turi buhurire. Nta kibazo hora nsanga mu rugo. Umva, ni gahunda ya ndani. Akagenda wasanga ibyo ndi byawe. Oya rwose turaza kukwereka. Nizeye ko atari ibibazo byawe. Ntabwo ari ibibazo kandi ni igisubizo. Okay, we hakire ibindi tubivugane nyuma. Ibibazo se tujya tubisangira. We nta kibazo si umuvandimwe se. Sawa roki. Sawa. Sawa. Junior kumuzi. Oyi muhungu wanjye bite koko uri gutekereza ibiki wagiye kure uri kwivugisha bimeze bite oya nukuri mbabarira umbwire urabizi ndagukunda rwose mfura yanjye urabizi ndagukunda mbabarira umbwire ngufashe ikibazo cyose ufite sibyo Nta kibazo mfite mama ntacyo rwose. Ni ibintu biba bisanzwe biraho. Nta bindi bintu bihari nyine nta bibazo mfite mama kandi urabizi nta kintu nabesha. Nta wundi muntu nabwira ibyanjye nta wundi muntu umenya ibyanjye niwe mama. ariko ro ubu koko urabona nk'uyobewe koko ntabwo wagira ikibazo ngo mbiyoberwe rwose pe noneho mugenzi wawe ngo agiye no kuza siwe mwabiganiraga buriya ndi bubimenye ntabwo nakwihangana ufite ikibazo nta nubwo natuza n'ibinabaho Rero mama nta kibazo mfite nawe. Ni ukuri ni ibintu bisanzwe nta kibazo urabizi nta kibazo nagira ngo muhishe umubyeyi wanjye mama niba ni ukuri. Ntabwo nabihisha pe. Oh, yes bro, injira. Yes, Roy. Salama. Mustesema. Cyane neza kose. Nta umwanya wanjye tuba duherukana kera. So we ko muzi. Ni vuba ariko
wondiye sini wankase yakusubiza mukatase gute ziracerereza ntabwo ari sawa cyenda mana yako ndumva nameze neza kubera iki gusa ariko nanjye ndumva ntari neza ariko ndibuka yuko twashobora kuba ari nka hangover se cyagiye mwarandoze mu biyoga byinshi ariko nyibutse none se jama wanyibukije kiriya uriya munsi byagenze gute ko njye mwampaye ibiyoga byinshi ndanywa ndasinda ntabwo nari mbimenyereye mani nari nzi ko ariho guhura winyibutse neza gute se njyewe gusa nyine ndumva nameze neza gusa ndi kumva ndi kwicuza mani kubera iki njye ndumva ntabwo ndi kwizera neza home baby mani sinzi nyine kumva nameze neza amakuru ngo mu baby reka sinzi nuko byagenze ese tuvuge ko nta kintu wibuka reka mu baby abahise basi nta nubwo munsi bari bamubwire mani uriya mukobwa wa baby bamumpaye mani bashobora kuba aribo bazi iwabo ariko sinzi ubanza hari icyabaye ubyanze ko ari nawe ubizi neza niwe mwasigaranye gusa nanjye ntabwo nibuka ririya shoti bamubwire bizakubaho ni akazi kawe ahubwo reka mbe nigendeye ahubwo turaza kongera kuvugana mani kumara iminsi umuntu adahari agasanga mu nzu hajagaraye gutya koko umushyitsi wakwinjira twasaba neza neza isero sobanurira bino bintu ibi ni ibiki ndi kubona habaye iki hano muri uru rugo sharo urashaka iki ndashaka noneho ibebi kabisa apana kunzanira za gasura mwoti za hariya reka tumuhe wa mwana rero waje mu kigejo ataba ari makuberi ngorwa ki ni yikora kwemera ubundi ako aya ndabizi iyo umuntu afite amafaranga nta kintu yabura ariko da amafaranga niyo akora ntabwo hakora ubu ko nabonye nawe atoroshye ni sasa yoroha gute mama ni umushuti wanjye wari ufite ikirori yabuze anagikorera biba ngombwa ko nk'umwanya tugikorera hano nta bintu birenze byabaye ibyo ni ibintu bahasize ariko nta kibazo bazaza kubitora ngo ikirori aha se hari sare y'ibirori abakobwa bakaza bagahindura niba umuntu ababona ni ibiki koko mu rugoro urabisobanurira ntabwo ushobora kubyumva mana yanjye shitiya ni sasa niba atoroshye kwa kundi oya never icyo wifuza cyose kirahari never no uriya we nabonye reka umva shindi ko sojuje ibyangombwa washobora kuzahita kwa kundi agenda wowe numubona umva rero mbabwire ubwo ikiguzi ndagikuba ako mushaka ibi ni ibiki koko asaba ungana nkawe ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho nta kintu cyabaye nuse kuba barasize imyenda ari ikibazo ako ibyo ngibyo ari byo nushaka kubishugunya hasi reka nigende ngo reka nigende nushaka kubishugunya urajya utansobanura ibi ngibi se nabigumane